waba warigeze wibaza uburyo kibwo kuboneza urubyaro burambye ku bagabo? Ese waba waragerageje gushaka kubisobanurira mugenzi wawe ariko ukabura uburyo kibisobanura? Ikaze mu birungo byo kuboneza urubyaro ku bagabo. Hariho uburyo bune gusa bushoboka kuboneza urubyaro ku bagabo. Harimo kwifata, hakabamo gukoresha agakingirizo, hakabamo no kwiyaka, hakabamo n'uburyo burambye tujye kubasobanurira aribwo twita vasectomy. Vasectomy ni uburyo burambye bwo kuboneza urubyaro ku bagabo, bukoreshwa n'abagabo bafite umuryango wuzuye cyangwa batayishaka kubyara. Kubera ko turi mu gikoni cyacu, turaza gukoresha ibikoresho bisanzwe bikoresha mu gikoni. Inoryi iribuza gusimbura amabya, tukaza gukoresha umuneke usimbura igitsina cy'umugabo, turaza kwifashisha makaroni isimbura akayoborananga. Uko dusanzwe tubigenza, ufata igitsina ukacyerekeza kunda kugira ngo ubashe kubona amabya neza, tukagifatisha neza kunda, turahanagura. Nyuma yo guhanagura ntabwo twibagirwa ikinya kuko ni operasi itababaza. Iyo tumaze kumutera ikinya nibwo dukora akantu gatoya tuza gucishamo umuyoborananga. Iyo umaze kukabona uragakata, warangiza ukakazirika kugira ngo hataza kongera kubaho uguhura kwatwo. Nyuma yaho usubizamo twa duce twasigaye kubera ko igomba kuba ari operasi itababaza. Operasi birangiye hari inama muganga kugira. Mbere na mbere urataha ukajya mu rugo ukaruhuka nibura iminsi ibiri. Waba uzi impamvu batugira inama zo gukoresha agakingirizo amezi atatu? Kuko hashobora kuba hari intanga zasigaye mu miyoboro. Batugira n'inama yo gufata iminsi itanu udaterura ibintu biremereye. Vasectomy ntibabaza umurego w'igitsina cyawe n'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ntabwo bihinduka, birakomeza. Fata umwanzuro ufashe umuryango wawe. Kuboneza urubyaro ntabwo bireba abagore gusa. Naho ubutaha mu birungo byo kuboneza urubyaro ku bagabo mu gice gikurikira.